원인. Ndetse twikomereza episode ya 5. 어떤 Karirimbo nakati ibyo twavuga byose, 안녕이라 했어. Ati na ya misi yose dusezeranaho yose, ni akaririmbo. 야채 곱창 먹고 싶다며. 모든 시간 Ndetse ku ruhande yagiye kubona abona umusore ariruka aramuhobera. 지서준이다. Yise avuga ati: "We dore Samuso, umugabo rwose, umusore nakumbuye imyaka myinshi." 뭐야, 내가 반가운. Ese niki kigushimishije, ni njyewe cyangwa n'icyo kurya? 너 맞. Ndetse aribaza ati: "Ese Samuso ni wowe cyangwa?" 그럼 가짜겠냐? None se urumva undi ari nde? 성공했. Ni aha badutangije, turebe. 너무 Badutangije no muri iyi minsi, noneho bari kumwe ameze neza. 아까 낮에도 Ibyo byose turaza kumenya impamvu yabyo. 뭐야? 너 울어? Kiwarize, byagenze bite? 흘려더라도 Ndetse ati: Ni ubwa mbere mbonye we washaje." 무슨 일 있었어? Ni iki cyabaye ku kazi se kandi? 몰랐고 드디어 무슨 Finally aramubonye. Buriya bize bafite imyaka ya 20, ndetse ati kuva yabaho ni ubwa mbere amubonye nyuma y'imyaka 10 ishize bose barangije. 아, Niko umukobwa yavuze mu mutima. 네, 어? Shawu yarishimye, sinzi kandi ngo noneho yageze ate iwacu, tubizi ko byatangiye episode ya mbere yiyahura, ariko byose turaza kubisobanukirwa. Ni Blue Birthday tukireba, episode ni 5, ndetse nayo ndacyari directrice agasobanuye nk'ibisanzwe. Episode 5, Another Chance, andi mahirwe. 먹고 Dore ukuntu ari kumwitegereza. 싶고 있는 것 같다. Ese washaka kurya none ndi kurya njyenyine? 거짓말. Kuko ubona byonyine ndi kumva mpise mpaga. 그러니까 너 다 먹어. 네 배는 아니라는데? Igifu cyawe ntabwo kiri kunyemeza ko uhaze, do mu nda harimo hararirimba. 무슨 소리 하지 말고 Wowe rekera kubeshya basi, turye dusangire. 완전 맛있다. Mbega ukuntu biryoshye, arumva yahora amwitegereza buri kanya do. 왜 울었는지 말 안 해줄 거야? Mbwira impamvu rero warize. 그 전에 구조했던 강아지가 Ni ukubera hari akabwa nyine natabaye kahise karwara, nakajyanye kwa muganga, kavuye neza se. 잘 돼서 지금은 안 Ibintu byose bimeze neza. 근데 그렇게 펑펑 운 거야? Urangije urizwa n'akabwa bigeze hose cyangwa sha? Cyakoze ukunda akazi kawe. 얘랑 사귀는 Sasu yaribaza: none se twahise dukundana? Yagarutse noneho turi gukundana noneho. 내가 너 좋아하는 건 Atangira kwibuka ubwo yajyaga hahise, amubwira ati: "Rwose ndakwemera pe." 뭐 모르? Ndetse aribwo umusore Samusoni yamusubizaga ati: "Rwose ndabizi ko nkunda, ngaho mbera chéri nyine, nta kibazo pe." Ahahise yagiye kuhahindura, ariko kumubwira ko amukunda noneho nta kintu na kimwe yamuhishaga, yamubwizaga ukuri. Ndetse ubu byose aracyabyibuka. Mana, sinzi ukuntu nakitwara imbere ye. 어 Do. 뭐가? 어디 뒀는지 몰라서 새 거 하나 뜯었더라. 괜찮지? Uburoso nawe ahantu nabushyize napakiye ubundi, nta kibazo, wowe bukoresha uko ubishaka, nta ribi. 봤어. Ariko se uba uri kuvuga ibiki? Do, uretse gato. 여기서 자게? Ndetse ugiye kurara hano? 싫으면 집에 갈까? Simparare se, nimba utabishaka ubwo ndahita nitahira. Do, biri kumucanga, ariko iyo amureba shawe, iyo amureba wagira ngo barimo arabonekerwa. 모르겠다. Pfuye we, dore ubugoryi. 이건 왜 꺼내놨어? Kuki kano wagasohoye, ni ukubera iki? Arebye amafoto, warebye ano mafoto. 아닌 질투 폭발했던 날. Dore hano kuri iyi foto wari wafushye, njye mfuha se njyewe? Ahita abyibuka uwo munsi ukuntu yari yafushye bari gukina. 자자 Yewe dore Samusoni. 찍는다고 하거든. 어. Mufate ifoto se mwese, mugire vuba, abakobwa, umukobwa bari kumwe n'umuhungu gutyo gutyo, bose babaga bamwegereye. Reba buriya abakobwa, ariko nta kuntu baba bamwikaragaho. 분식 짝지라고 분식. 서준. 아줌마 인기가 많구나. 보기 좋은데 그냥 이대로 찍으시죠. 네. Kubera ukuntu ari iboga, abakobwa bose babaga bashaka kumwifotorezaho do. 하나, 둘. Uwo munsi yari yafushye, ndetse arimo aravuga ati: "Kuri uyu munsi iyi foto wari wafushye pe." Arabyibuka. 뭐지? 저 때 저러고 너가 우리 반 가서 우리 둘이 사귄다고 완전 Wagiye mu ishuri urasakuza, uravuga ngo turakundana. Narabikoze, ariko se mwana, buriya nabikoraga nte? 왜 그래? Byaje bite? Agenda yitegereza udufoto n'utwa mushuti we n'abakobwa bose biganaga. 아, 피곤하다. 자자. Umva, ndananiwe, reka turyame noneho. 해야지. Ejo kandi ni akazi, sibyo? 내일도 어디 가면 안 돼? 내 옆에 있어야 돼. 알겠지? Tujye tuvugana, tugumana, sibyo? Si ukansige. 내가 널 두고 어딜 가? Ese uba wumva najya hehe kweri? 걱정하지 말고 자자. Wowe wigira ikibazo, ngaho usinzira. 다고 하지 말고. Cyangwa wange gusinzira, ejo uzananirwa ububyuka. Muri iki gihe turimo, muri uyu mwaka barimo, uyu musore noneho aje amusanga, anamuhamagara. Ese byagenze gute? Yari yaragiye koko, agiye guhindura ahahise, avuga ati: "Ndagufasha, ntuzongere kwiyahura ukundi." Byagenze bite ko turi kubona yagarutse? Kubyuka mu gitondo yaramubuze, agira ngo aramubuze nanone tu. 아무것도 없길래. Nari nagiye guhaha, nta biryo byari biri hano. Disi yaragize ubwoba. 아, 오늘 Uyu munsi mfite shift ya nimugoroba. 오후 출근. Ya nyuma ya saa sita afite shift. 됐다 됐어. 나도 반차 쓸까? 어, 써. 알겠어, 쓸게. 안 그래도 나도 너랑 하고 싶었던 게 Nanjye hari utuntu nshaka gukorana nawe, ubwo nanjye ndasaba uruhushya nze twijyanire, nta kibazo. Bose ibyo kujya mu kazi barabiretse, baza kwiganirira. 이거야? Wumvaga wifuza ko dusohokana? 겨우? Ibyo gusa se, nta kindi? Nese ikibazo kiri he? 오랜만에 반차 내고 하는 데이트인데 좀 더 특별한 거 하지. Si ubu nta kintu cya special twagakoze? 제일 Njyewe wumve ko kuba turi kumwe biri special kuri njyewe. Ngwino tugende. 내가 그토록 원했던 건 특별한 무언가가 아니었다. 너와 함께하는 산책, Ndetse avuga ati: "Ngewe icyo nkeneye cy'umwihariko 날씨, ni ukuba ndi kumwe nawe, turi kumwe, twiganirira, 식사, dusangira ibiryo biryoshye, 너와 함께하는 이런 평범한 일상들이 tukamarana n'iminsi isanzwe njye nawe turi kumwe. Ibyo biba ari ingenzi kuri njyewe." 돌아와줘서 고마워. Ndetse kandi anamushimira ati: "Wakoze kugaruka." Yagiye guhindura ahahise, ubu noneho yaje bari kumwe. Ariko se byagenze bite? Ibyo byose turaza kubibona. Iracyari Blue Birthday. Ndetse baje ku ruhande ahantu akorera. 가기 싫다. Ndumva nashaka gusiga, numva nanjye ndumva ntajya mu kazi pe. 끝나자마자 연락할게. Nimva mu kazi ndahita nkuvugisha. 어, 몇 번을 말하냐? Ah, ni uko ukomeza uvuga gusa, nta kindi. 너 뭐 잊은 거 없어? 잊은 거? Nta kindi kintu uri kubura. Dore ikintu wari wibagiwe. 없더라. Dore iyi mpeta wayisize mu modoka yanjye. 또 반지 Ubu siyo ntabibona. 알겠어. Nari kongera nkagura indi, noneho nzayirinda chéri. 앞에 잘 보고. Aha noneho bari barakundanye n'impeta, ariko ibintu byose bimeze neza. 있습니다. 길에서 핸드폰 하지 말고. Wumva, ntugakine na telefone igihe uri mu muhanda, ujye umbabarira, sibyo? Afite ubwoba ko ashobora kongera gahura n'ikibazo. Niba hari umuntu ufite ibyishimo, nawe ni uwa mbere do. Ako se soni? 결혼하죠. 헐. Ugiye gukora ubukwe? 저요 프로포즈? Nese mwana, byarangiye aguporopoje? 아니요. 갑자기 Oya, ubwo si ubwo, kuki muri kubimbaza? 조만간 남자친구랑 결혼할 거라고. Ndetse tubavuze ko uzakorana ubukwe na chéri wawe vuba aha ngaha. 아, 네. Ese narabivuze burya? 네. Ariko nyine nta n'ibyo turakora, ntabwo biracamo. 아, 그래요? 내 친구 중에서도 하리 씨 Nanjye mfite abashuti bameze nkawe, 사귄 애들 있는데 baba bamaranye igihe bakundana, bariganye, ariko mu kundi kwezi ukabona barabanye. None se ubwo we ni ryari? 아니, 어떻게 10년을 넘게 사귀지? 그니까요. 암튼 그래서 부케는 제가 받기로 했어요. 아, 빈 Ibaze ko bavuze ngo ni ngiye bazahita bahereza indabo, ngo nzanazibatwaza noneho maze nyuma y'ibyo 친한 친구라서. kubera ko nyine ndi abashuti babo b'abakobwa. 네, Muba muri inshuti cyane. 있어줬던 애거든요. Nkunda kuba ndi inshuti y'ahantu hose aba ari, nta kintu biba bitwaye. 친구면 받아줘야지. 그치? Ndetse uyu 친구 yaributse 전전금 uwakamutwaje indabo, dore nguyu hano ku ruhande uwakamwambariye yaramukatiye, aramubwira ati ntabwo ngira inshuti nawe, ibyanjye nawe byararangiye, kubera ko yabaga ari gutabara kuba gusa yashaka umuhungu agaruka mu buzima ubu ngubu turimo. 뭐 하고 있었어? Yite ku bandi. 아니, 직원들이랑 이야기 중. Ndetse ku ruhande urukundo ni urukundo, iyo buri wese ari ukwe, abahamagara undi buri kanya, ndagukumbuye, ndaguhamagaye, niyo mpamvu kubera urukumbuzi nari ngufitiye. 병원이지. Buri wese ndi kwa muganga. 아, 맞다, 병원. 근데 시간이 왜 떠? 아, Kuki se wowe numva utari bize? Ni ukubera iki? Ni ukubera nyine hari impanuka yabaye. Impanuka? Oya, nta bintu birenze. 데서 떨어졌는데 Ni ikintu cyaguye nyine kinyikubita, ariko nta kintu nabaye. 또 Meze neza. 어, 나 이제 다시 시작한대. Umva, nsubiye mu nama, ndaza gutora nituva mu kazi. 월이? 진짜 괜찮은 거. Umeze neza, ntabwo umbeshya? 내가 Disi nk'umuntu aba yarigeze kuburaho kera, 진짜 ntabwo byabura ibyo guhangayika. 별지? 이따 봐. Umeze neza, nta kibazo, ahubwo tuze kongera. 저 먼저 가볼게요. 가세요. 왜? 가? 지서준! 뭐야? 내가 데리러 간다니까. Wikinaga, nkubwiye ko ndi buze kuza gutora. 봐. 상처 보라고 빨리. Turebe igikomere ufite, ariko se icyo kintu kikuzanye? 자, Twamwumva nk'umuntu wari waramubuze kera. 아니 Tunaka gusa. 물가에 내놓은 애도 Ariko nta nubwo ndi umwana, sibyo? 이렇게까지 정신없이 뛰어올 일이야? Icyo nicyo kigutumye wirukanka se? Uyoboye ko ndi umudogiteri? 왔어? 뭐냐? 김이요? 너 여기서 뭐해? Uyu se arakora iki hano kandi? None se urumva nakora iki kindi? 내 회사에도 Aho niho shano, niho chéri wakorera, nanjye niho nkorera. Wa musore wari chéri wawe uruga 롤 좀 nawe arahari. 사오는 건데. 아이, Ni DJ Neighbor. 사달라니까. 아, 그냥 좀 처먹어. Nakubwiye kugura amata, uzana bya coffee. 오늘 세 번째 커피라고 이러면. 아, 네 번 먹어. 세 번에 네 번 똑같아. Disi yarishimye, mugenzi we DJ Neighbor nawe barangizanije kwiga bose. Se kuri guseka 너무 cyane? 귀여워서. Uzi ukuntu mumeze neza muri gutongana? 몰라, 나도. Ase uyu mukobwa afite ikihe kibazo? 수진이는 Ese Neighbor we 잘 지내? ameze ate? Ese amasaga ameze ate wa mukobwa uruga bakundanaga? 뭐 잘 지내지. 취준생이라 되게 바빠. 나도 바쁘고. Jyewe nyine ndahuze, warimo arashaka akazi. 아, 우리. 바쁘다는 건 핑계야. Tumaze n'igihe tudahura. 그냥? Chéri, ariko twese tuba duhuze, sibyo? 시간 없어 못 본다는 건. Ndabizi ko bari busy, ni nka excuse bari kumbeshya. 선택인 것 같은데 모르겠다. 나도 Sinzi ukuntu byatangiye, sinzi ikintu tuba turi gupfa, ariko ntabwo nyine urumva ntabwo bameranye neza, bari muri période yo kutavugana neza. 네. Ariko ajya kuvuga koko se? 지내는데 Ntabwo ari buri munsi, ariko 지냈을 때 그때가 좀 그립나 봐. ajya nyine akumbura iminsi nyine twabaga turi kumwe tukiga. 아, 야, 근데 여기 커피 되게 맛있다. Banga kubivugaho cyane, 더라고. bahita ikiganiro barakiyobya. 오랜만이네. Ikiganiro barakiyobya barebye udukombe bari kunyweramo. Uyu yibutse ahantu atuzi kwa Yemini. 그래서 사왔나 보네? Iyo coffee wayiguze kwa Yemini? 그게 누구야? Yemini se nuwahe? 누구긴 누구야. Undi se ninde? 너의 Mushiki wawe wa Samuso. 뭔가 잘못됐음을 느꼈을 때 여기가 어떻게 국나 카페야? Oya, ntayiga ariho nayiguze, kuki? 누나 고등학교 때 사고로 죽었잖아. Ese ntabwo wibuka ko yapfuye muri accident? Wowe ntabwo ubyibuka? 감이 현실로 다가왔다. Uyu nguyu bamubwiye ko Heyimini yapfuye. 아니, Kuki? 왜? Kubera iki se yapfuye? 너 때문에. 나 때문에. Kubera iki yapfuye? Yapfuye kubera njyewe. 내가 그날 Ati uriya munsi, wa munsi utangiye kumuganirira. 식으로 저랑 Mbibutse dore umunsi yabwiraga mama ati kuki ari njye wahisemo ukaza kureba, ntujye gusangira n'umukobwa wawe Heyimini. Ari wenyine yamubwiraga ati ni ukubera ko njyewe we ni ubwa mbere nyine wari ubinsabye. 누나 대신 엄마를 만나지 않았더라면 Ati iyo mama ataza gusangira nanjye 누난 지금 ati akajya gusangira na Yemini, 살아있었을 wenda Yemini yakabaye akiri muzima, yakabaye atarapfuye. Uwo munsi baramugonze. 내가 바꿔놓은 것들 때문에 수진이가 내 곁을 떠나 Ati kubera ko nahinduye nahinduye ibihe, kubera ko nagiye ahahise nkabihindura, Oruga yaransize, imushuti we, best friend we. 혜민 언니가 Na Yemini yarapfuye kuko nagiye ahahise. Bibutse muzehe yaramubwiye ati wa mwana we, ntukikarage hano mu ahahise, ntukagire ngo ni ibintu byoroshye kuko hari ibitambo bigenda. Ndetse yagiye no kureba mu makuru asanga handitse ko hari umukobwa wishwe na moto yari atangiye kwambuka, uwo mukobwa yapfuye, bamwitaga Yemini. Ati aha niho naje kumenya ko ibintu byose bitagendaga neza. 똑같은 날짜잖아. 또 한 번 기회가 찾아왔다. Ndetse ku ruhande yongeye kubona ifoto, ahita avuga ati hari andi mahirwe mfite, 자꾸 igihe noneho kirageze, gende ntabare noneho na Yemini noneho ntapfe. 내가 실패하면 Ariko nindamuka feyirinze bikanga. 아니야 할 수 있어. Oya, ariko nabikora byashoboka. Yabonye ko Yemini yapfuye, 더 잘할 수 있어. ndetse avuga ati ubwo nigeze kubikora na mbere noneho n'ubu nabikora neza. Yatwitse ifoto asubirayo, avuga noneho ko agiye kugarura umubano wa mushuti we, kandi ikindi nanone na Yemini agatuma adapfa. 보면 화장실 안 가도 돼요. 실수하지 않고 하나씩 바로 잡으면 돼. Noneho nta kosa na rimwe nzakora. Noneho aje noneho kugira ngo mushuti we Oruga yongere amugarure, ku buryo muri iyi myaka, muri uyu mwaka turimo, we na Oruga noneho baba bari inshuti. Turebe zere ko muri kubyumva ibintu mba mbabwira, ariko abantu twagendanye kuva kuri episode ya mbere. 많이 먹어. 아, 먹어. 빵. Ibintu byose icyamugaruye ni Oruga gusa, nta kindi. 내가 오늘은 너 못 따라가. Ndetse noneho yagarutse ari kwima umwanya Samusoni, amubwira ati wowe genda uhure na mama wawe, nta kibazo, 못 올 거야. nta kibazo, aragusubiza mu kanya. Akabikora akiruka kugira ngo abone n'akanya ko kujya kureba nde, ko kujya kureba mushuti we Oruga, kugira ngo arebe ko bagira muri ubu buzima bakiri kumwe batarashwanye. Mbese we aba yaje guhindura ibyabaye kera kugira ngo muri aka kanya hari ibintu byose bibe bimeze neza, abantu bose abe abafite. 별로 되겠어? 너네 엄마가 좋아하실까? Ese uwo mama waraza ugakunda noneho umva ari busare? 저는 네가 골라준 거잖아. Cyakoze uzi kureba wowe wakampitiyemo. 하지 마. Noneho yagarutse ari kwita kuri Oruga neza cyane. Urakoze kumpa gift ya mama. 어, 나도 놀고 싶어서 나온 거야. Nanjye nashaka nyine ku bintu byo gushopinga nyine. 네. Gusa nawe nyine ndumva nshaka gushimira. 항상 내 옆에 있어줘서 Warakoze kuba uri kumwe nanjye igihe cyose no kuba warambereye inshuti, biranezeza. 왜 이래 갑자기 지금 그렇게 Kuki uvuze gutyo se kandi bigenze bite? 그냥? Urarwaye? 널 잃고 나니까 Ndetse ati kukubura 친구였는지 byatumye binyereka ukuntu wari ingenzi kuri njyewe. 알겠더라. 널 We ari kuvuga ati ngo iki, ngo kumbura? Sasa urebe ko kari kwibaza ngo kumbura, none se yambuze ryari? 잃었다고? Ngo kumbure, wambuze ute se? Ntabwo baba babyumva nyine, ni ibintu nk'ibyo. 소중함을 알았다니 다행이네. Umaze kumenya noneho ko ndi ingenzi, sibyo? 친구해 줄 거지? Uzahora inshuti yanjye, sibyo? Bizaterwa tugende. Noneho yaraje amubonera umwanya, ibintu byose abigenza neza. 이상한 종이가 나름 도움이 됐어. 고마워. 다 네 덕분이야. Yaherezaga umwanya Samuso, ariko akabona n'akanya ko kwita kuri mushuti we. Ndetse aha ku ruhande yaje yihuse. Witurugira mu mujyi ryari? Iminota 30 ushobora kurengaho cyangwa ikaba mike. 기사님, 요 앞 삼거리에서 우회전해 주세요. 거, 여기는 맨날 막히는데? Ahantu hantu hasigaye hahora embouteillage, wapi, uyu munsi ntayihari. 그동안 몰라요. Dusanga embouteillage hari, ubwo ntuze kundenganya. 네, 여기 맨날 막히는데. Hano hantu ko hajyaga haba embouteillage se byagenze bite? Aragira ngo ajye no gutabara nde? 이제 마 Mushiki wa Samusoni. Ati mfite ikindi kintu kimwe ngiye gukora, kimwe kandi gusa nicyo mfite. Ubushuti bwe na Oruga arabugaruye, ubwo bivuze ngo aka kanya ahari ahazaza bazisanga bari inshuti, nta kibazo. Noneho agiye gutabara na mushiki wande, wuriya musore Samuso, muri iyi myaka nyine nawe azagaruka atarapfuye. 위기의 순간은 항상 Agiye yirukanka, moto iza yihuta, kariruka, turi kujya kumutabara ngo biranga, turi kujya guhagarika ibyahise ngo biranga. Ho! Ndaje dukomeze na episode ikurikira. Ndabakunda cyane, adios, Imana ibahe umugisha.